ubwihorezi mu kiguzi mu guhiga mu gushaka gufata mu guhindura ubuzima mu kugira aho ushaka kugera bisaba kwitanga iyo ukunda iminyenga n'ibiturukaho ntabwo ugomba gutinya ibyihuta muri filime ikiguzi cy'ubuzima yagaragaye arya imitungo itubutse kandi igaragara y'abakire bagiye batandukanye nubwo atatinye ko havamo intambara cyangwa se gukora amaraso umunsi ku wundi yirukaga azenguruka umujyi wa Kigali bamuhiga cyangwa se nawe ahiga kubikira Zombie imaze imyaka itari mike mu Rwanda mu mashyamba yewe no mu mujyi irashaka icyayiramutse ahigwa kandi ahiga ninja mu mujyi arirukanka kandi arirukanswa ashaka icyo bimusaba kugira ngo aramuke nk'ikiguzi cy'ubuzima agomba gutanga harimo gushyira ubuzima mu kaga cyangwa se agashyira ubw'abandi mu kaga mu mateka yatandukanye y'ukuntu yatawe ari umwana nyuma akaza kwirwanaho nta bwoba na buke ajya agira icyo yakwita mu gutanga ikiguzi kugira ngo aramuke ibi byose murabireba muri filime ikiguzi cy'ubuzima ababitse imitungo haba mu buryo bw'imari mu mafaranga amanyarwanda cyangwa amadolari haba iyo babitsa muri konti mu Rwanda cyangwa hanze byashoboka ko nk'ikiguzi kugira ngo baramuke hari icyo batanga cyangwa hari icyo batwarwa amafaranga yaguze benshi kandi yaguzwe na benshi maneko nyinshi zagiye zibiza abagabo ariko n'iz'abakobwa zakoze akazi kagiye gatandukanye ni umukobwa mu ishusho yishushanya mu ishusho ibeshya benshi mu kimero kijisha benshi mu bitekerezo byinshi ibyo byose bikurikirane muri filime ikiguzi cy'ubuzima hakoreshejwe amakuru yibwe yagiye yibwa mu bigo bigiye bitandukanye kandi bikomeye umuhaka arashaka icyamuramutsa nubwo harimo abamucaho nk'inzira kubwo kugira ngo babone icyaburamutsa muri iyi filime ikiguzi cy'ubuzima hari icyo byamusabaga kugira ngo aho yatera intambwe ava ku rwego rumwe cyangwa agere ku rundi yitwa Mudahusha Michael mu mujyi ku bwihorezi ku muhigo we ashaka icyamuramutse Master Underground mu bijyanye n'imirwanire arahangana hirya hino arahangana na benshi ku gipfunsi umugeri agamije gufata icyo bimusaba nk'ikiguzi cyo kugira ngo aramuke